Hallelujah. Yesu ashimwe. Tunejejwe n'Imana ko iduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ryayo, turebere hamwe mirongo yadufashije mu bice twasomye none. Uyu munsi twasomye mu gitabo cya Yobu, dusoma igice cya 37 n'igice cya 38. Twasomye no mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa mbere igice cya 12. Imana iduhane umugisha. Muri iki gitabo cya Yobu, Elihu yakomeje kuvuga, avuga imbaraga z'Imana, kandi ibi bikibazo burya yatangiye kubihuza n'ubuzima bwa Yobu. Ariko ubundi ibintu yavuze twasomye muri igice cya 37 ni iby'ukuri. Yavuze imbaraga z'Imana, kandi no mu gice cya 38 Imana isuye Yobu, yamubajije ibibazo bigaragaza imbaraga zayo mu buryo bukomeye. Ariko turebe ku murongo wa 23 igice cya 37 twasomye amagambo avuga ngo ishobora byose, ntabwo twabasha kuyishyikira, ifite ububasha buhebuje kandi igira imanza zitabera no gukiranuka kwinshi, ntabwo irenganya. Imana ishimwe cyane. Ngo ishobora byose, ntabwo ibasha, ntabwo twabasha kuyishyikira. Nibyo koko, Imana irahambaye, Imana irera ku buryo tutabasha kuyishyikira. Ariko mu rukundo rwayo rwinshi, yaje kudushyikira, yaradusanze, iduha Kristo kugira ngo atubere inzira, atubere umuhuza. Yesu rero yaduhuje n'Imana, aduhindura abana b'Imana. Tuyishyikirira muri Kristo Yesu. Naho tunyura kugira ngo tuyishyikire mu bubasha bwayo no mu bwiza, mu rukundo rwayo yaduhaye Yesu kugira ngo aduhuze n'Imana, aduhindura abana b'Imana. Yesu yatugize abana mu rugo, nuko tubasha kwegera Imana, twegera intebe y'ubuntu tudatinya ubwa Kristo Yesu. N'ubwo buryo tubasha kwegera n'Imana mu buhanga no mu buhangange bwayo, yemeye kwegera umuntu iciye muri Kristo Yesu. Imana ishimwe. Mbese wamenye inkuru nziza yuko Yesu yaje kugira ngo aguhuze n'Imana? Nuko umwizere, ubashe kwegera intebe y'ubuntu udatinya, ubashe kubana n'Imana nta mutima ukurega ikibi, kuko dutsindishirizwa na Kristo. Imana igushoboze, Imana ikuyobore mu izina rya Yesu. Kandi Imana yaje kuganiriza Yobu. Ikintu gitangaje nasomye muri aya magambo mu gice cya 38, ni ukuntu Imana itigeze yisobanura kuri Yobu. Ntabwo yaje ngo imubwire ngo burya ngo kurya ngo wagize ibyago ugapfusha abana ngo byatewe n'ibi, ngo burya ngo byagenze gutya. Oya, ntabwo ari ko Imana imeze. Gusa igihe cyose uhuye n'Imana ubona igisubizo. Muri ibibazo Imana yabajije Yobu, Yobu yaje kwihana kandi abona igisubizo kimukwiriye, ndetse Imana iramutabara. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Imana rero ni Imana nziza. Waba ubyumva ibyucamo, waba utabyumva, menya ko Imana igufitiye igisubizo. Uyihungireho uko byaba bimeze kose. Hungira ku Mana. Niyo waba wumva ibyucamo ariyo yabigukoze, mbese ukaba wumva amubabaro wawe uturuka kuri yo, ntacyo. Hungira ku Mana. Nta handi hari ubuhungiro, nta handi watabarirwa atari mu Mana. Rero hungira ku Mana, niyo ifite igisubizo, niyo yonyine yakugirira neza. Imana igushoboze. Twasomye no muri urwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto, urwandiko rwa mbere 12, tubona uko impano z'umwuka zitandukanye, ariko zose zitangwa n'Imana kandi zose zuzuzanya. Imana ishimwe. Twasomye ku 7, ari nawo murongo tuzirikana none w'uru rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, igice cya 12 ku 7, haravuga ngo umuntu wese agahabwa ikimwerekanaho umwuka kugira ngo bose bafashwe. Imana ishimwe. Abantu bose bizeye Kristo bakamwemera nk'umwami n'umukiza wabo, muri uru rugendo rwo gukura, rwo kugenda dusa na Kristo, duhabwa impano. Kandi izo mpano tuzihabwa ku bw'abandi kugira ngo dufashe abandi. Kandi twasomye ko umuntu wese ahabwa ikimugaragazaho uwo mwuka kugira ngo
bene se kugira ngo afashe bose. Imana ishimwe cyane. Mbese warabimenye ko ufite impano z'Imana zafasha abandi cyangwa hari abantu bawumva bakwiriye kubikora. Wenda hari impano wawumva udafite kandi abazifite aribo bakwiriye gukora umurimo w'Imana, aribo bakwiriye kugufasha ukaba umuntu ufashwa gusa. Nagira ngo nkwibutse ko mbwirijwe n'ijambo ry'Imana twasomye nawe wahawe ikikugaragazaho uwo mwuka kugira ngo ufashe abandi, kugira ngo ufashe abandi bose, kugira ngo bene so bafashwe. Genzura umenye impano y'Imana iri muri wowe kandi uyifashisha abandi, uyikoreshe, uyifashisha abandi kuko Imana igaba nk'uko ishaka. Imana idufashe cyane. Ku murongo wa 27 w'iki gice cya 12 twasomye andi magambo ngo nuko rero muri umubiri wa Kristo kandi umuntu wese wo muri mwe n'urugingo rwawo Imana ishimwe. Haleluya. Imana yatanze Yesu aradacungura abamwizeye, rero twagize umubiri wa Kristo. Abizeye Yesu duhita tuba umubiri wa Kristo kandi umuntu wese akwiye kubakanwa na mugenzi we kuko turi ingingo zigirirana. Nk'uko ijisho ritahinyura ugutwi cyangwa ugutwi guhinyura ijisho, dukwiye kwemerana kuko umuntu wese mu mwanya we afite icyo amaze mu bwami bw'Imana, afite icyo amaze mu mubiri wa Kristo. Amaso arakenewe kugira ngo umuntu arebe, ugutwi kurakenewe, izuru rirakenewe, urugingo rwose rurakenewe mu mwanya warwo. Nawe rero uru rugingo rwa Kristo ntukwiye kwitandukanya, ukwiye kwibuka kubatsa umubiri wa Kristo kandi tukagirirana umumaro, tugakundana, tukubahana. Ngo ntago y'urugingo rumwe rubabaye ngo n'izindi zibabarana narwo, niyo rwishimye n'izindi zishimana narwo. Niba mwene so ashyizwe hejuru agiriwe neza atabawe, ishimane nawe, nezererwe ibyiza. Niba yagize ingorane n'ibibazo, babarana nawe, babara. Wijya kuvuga ngo yewe wabimenye ibyo kwa runaka, oya, ni mwene so n'urugingo rwawe rwababaye, babarana narwo. Imana idushoboze kuba b'umumaro mu bwami bw'Imana, kuba b'umumaro kandi twibuke ko tugize umubiri umwe wa Kristo kandi umuntu wese yahawe ikimugaragazaho uwo mwuka kugira ngo abandi bafashwe. Imana ishimwe cyane. Yesu abahe umugisha, ndabakunda.